reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV gushimira ko wakoze subscribe nyamukaba turayikorera kukundi ibiganiro tukugezaho aka kanya je kukugezaho ubusobanuro bw'izina Patrick. Patrick izina rifite inkomoko ku ijambo ry'ikilatini Patricius risobanura Patricius risobanura ukomoka mu muryango w'abakire. Patrick ni umuntu ukunda kuba umeze nk'umutesi, ukunda kurimba cyangwa kwambara neza, ukunda kuririmba no gusabana n'abantu bose. Ni umunyamahoro wikundira ibintu bikozwe neza kandi akabyishimira. Patrick kandi ni umuhungu w'igikundira inyuma abakobwa bose babifuza gukundana nawe. Yakiri umwana, Patrick usanga aba ari umuntu wikunda cyane ku buryo nta kimuvaho. Iyo yiyemeje gufasha umuntu ibye byose arabyibagirwa, akiyegurira uwo nguwo ukeneye ubufasha. Patrick nanone kandi ibintu bye byose biba birimo umucyo. Ni ukuvuga ko biba bikozwe neza ku buryo n'utuntu dutoya abandi batitaho we adutindaho cyane. Patrick yarakaye kandi ngo ntavuga, yongera kuvuga umujinya warangiye. Yita ku muryango we kandi ibyo akorera abandi abayumva nawe babimukorera. Patrick nanone kandi abashaka ibintu bifite gihamya, niyo mpamvu yirinda amakosa cyane. Akunda kubona amakosa ari ku bandi we, ariko abayumva ibye yabikoze neza buri gihe. Iyo ahawe inshingano azikora neza cyane cyane, ariko ashobora kugira amakimbirane nabo bakorana kuko aba yifuza ko babikora nawe. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, kare turi kukugezaho ubusobanuro bw'izina Patrick. Nawe niba hari izina wifuza ko twagusobanurira, wabicisha mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo munsi y'inkuru, bazagusubiza twifashishije ubushakashatsi. Turagushimiye.